informé de l'arrivée des chefs des forces de défense, des pays contributeurs, des forces de Samir d'ici, du Burundi et de la RDC, les terroristes RDF M23, ils ont tenté de les empêcher en larguant des bombes. Malheureusement, ces bombes ne sont pas venues à bout de la détermination des chefs des forces de défense, des pays contributeurs de la Samir DRC, du Burundi et du chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, qui sont arrivés jusqu'à 7h. Il est 16h15. Eh bien, ils sont encore à Mbambiro et ils ont peaufiné des stratégies pour mettre à bout l'activisme de ce terrorisme des RDF M23. Amakuru aturuka mu butasi bwa M23 ikomeje kurwana n'ingabo za Leta ya Congo zifatanyije n'iza SADC z'u Burundi bazarendo abacancu b'abasirikare b'abazungu. Uti byagenze bite rero umugaba mukuru w'ingabo z'u Burundi Prime Niyongabo agira atya apanga uruzinduko rw'akazi rw'ibanga muri Congo aje gusura ingabo z'abarundi ziri muri Congo kubatera akanyabugabo. Ati ntibyagombaga kumenyekana na gato. Ati cyatunguye abantu nuko M23 yahise imenya aho aherereye, uko yaje, uko yahageze, imodoka yaziyemo ndetse n'ahantu acumbitse. Nyuma yo kumenya ko bavumbuye aho aherereye, basirikare ba Congo bo mutwe witwa ko udasanzwe wa Hobu ndetse n'abasirikare b'abarundi hamwe na FDLR baje ari benshi cyane bacungirwe umutekano kuvejo. Ati nijoro ati gusohoka yabitinye ati kubera amakuru yamusanzaho yarari kwa M23 izi neza aho aherereye kandi byari ibanga rikomeye cyane. Ikintu rero cya mbere ati cyamuzanye no gukomeza umushahara, abasirikare rero ngo b'abarundi banze kurwana kubera ukuntu M23 ibarasa ikanafata benshi cyane nk'imbohe. Kandi iki gisirikare cy'u Burundi ati ni gisirikare cy'u Burundi ntacyo kirakora ngo gifunguze abafunzwe. Aho gufunguzwa rero ati iyo bafashwe cyangwa se iyo bashize ati ndayishimiye yohereza abandi. Ati muri bukariste ati twigeze kugenda tugaruka yageze kuri M23 mbere yuko igera kubo igenewe y'abasirikare b'Abarundi bari baje muri Congo gusimbura abafashwe n'abishwe. Abasirikare bibaza uko bizabagendekera nibafatwa, ati nabo kandi leta yabo idafunguza abafashwe cyangwa se wenda banerekane ko bashishikajwe no kubafunguza. Ikibazo ati nibaza ati M23 iraza gukura amaso kuri uyu General Prime Niyongabo cyangwa se bashobora gupanga operasiyo yo kumusuraho acumbitse bakajya kumwereka bunagana. Nibikomeza kugenda byibazwaho. Hanyuma ikindi ni abantu benshi bakomeje kugenda bagira icyo babivugaho ati kireka M23 imufasha ari muzima, ikamutembereza, ikamuganiriza, then ikamurekura akisubira Bujumbura ubundi akamenya neza ibyo akina nabyo. Atuyubaraza rero kumureka ati gusaba ibyamuzanye by'inama ari bukore n'abandi ati baze General byahindutse ati buse koko tutabeshye uyu ni umugaba w'ingabo ati cyane ati w'Abarundi ati uko niko rero wabeshye ko ambasaderi w'u Rwanda muri Tanzania yarekuje abanyarwanda n'Abarundi atumutera maze rero ati hanyuma ati wamaze kumwirukana muri Pakistan nk'ambasaderi mushya ati naho ndetse ati wayoborwa n'umuntu nk'uyu ati w'ibiryo gusa ni Evariste Ndayishimiye ati kundira icyakora kabisa ati nibashaka bamufate ati yisange bunagana ahabwe isomo rikomeye cyane ati bamujyana akajya kuwasura ati ko mbona ari umugaba muto se ati hari ikibazo se ati buriya uko waba ungana kose wakora akazi ati gusa aba nta rugamba na rumwe baratsinda ati yambo ati General se ko numva ngo afite amayeri menshi cyane ubu niyakoresha igisirikare cye akamufungwa akamuha akahamukura
bashobora kumureka ati ntihagire icyo bamutwara ati ngo kumureka kumwereka bunagana kajya kwasura ati uje wifatira injiji gusa ati yakoze urugendo rwibanga gute ari kumwe n'abagaba b'ingabo za Malawi Tanzania South Africa ati gute ariko kukiwe ati muvuga gusa ati niwe sinangufise ati ntabwo yijyaba ari ngombwa ahubwo akore ibyo akora ubundi atahe ndi yavuze ati oya ati fo propagandiste ndi ati urakinisha igisirikare cya Burundi ati wewe ntacuzi kabisa ati bashatse ka M23 bahora bafyese turabaza Al-Shabaab ibyibaye ukwibaye ko M23 sinibaza ko ikaze kubarusha ndati fanatika ati yewe wewe ngira uhora uraba agasobanuye nyinshi ati byo uvuga ati bikorwa ati muri filime na fiction ati General Bane ati yarwanye imyaka irenga icumi ati n'uri kuvuga iyo M23 uvuga itashoboye gufata Jean-Pierre Bemba we yaje goma ati akagera na Sake ati kandi aho yageraga hose yahengaga yavugaga yagendaga n'ibinyamakuru ati bibizi ati Dr. Dash ati nge wambabariye ukansubiza koko ubu nk'aya makuru y'imbere yihuse kandi afite fact uyakurahe koko ati uri akasa mutwe ndakurahiye ati nge niyemeje gukurikirana mpaka ati nge rwose nifuzaga ko bamusura bakajya kumutembereza ibunagana ibi bigatanga n'isomo ku bandi bose bumva ko bazajya baza muri Congo gufasha leta yaho kwica abaturage babo ati hapana nibasure umupapa ibindi azabimenyeshwa ahageze byakomeje kugenda bigarukaho ati mwishinga muvuga Abarundi ko mutavuga kuri uyu ngo byagenze bite ni General Sultani Makenga ati njye nibaza inkuru zawe ati kiba kirimo kikayobera ngize ngo yaretse kujya goma ubwo se muri 30 kilometero muri metero 26 ati yamutwara iki ati ko ndi wibuke ko ati n'umugaba w'ingabo wa Congo yahageze ari kumwe na ministre w'umutekano Jean-Pierre Bemba kandi bose baza bizwi sinzi ibyuba urimo rero ati uyu niwe General Kweli kabisa ikibabaje cyane nuko perezida Dineva ari kwirengagiza abaturage bari kwicwa na Red Tabara aho kubaha umutekano uhagije we agahitamo gushora abasirikare be kwicwa muri Congo kugira ngo rero akomeze kwirira kashi za perezida Felix Tshisekedi. Ibiganiro perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yatangaje ko afite ubushake bwo guhura na mugenzi w'u Rwanda Paul Kagame ngo baganire uko bashakira hamwe igisubizo ku mwuka mubi uri hagati y'ibihugu byombi n'ibibazo by'umutekano biri mu burasirazuba bwa Congo. Ibi byatangajwe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Angola Tete Antonio nyuma y'ibiganiro byahuje Tshisekedi na perezida wa Angola João Lourenço usanzwe ari umuhuza w'ibiganiro hagati y'u Rwanda na Congo. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Angola Tete Antonio yavuze ko Lourenço umuhuza hagati y'u Rwanda na Congo yagize uruhare mu biganiro byabaye mu nama 37 y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe yabereye muri Ethiopia. Congo ishinja u Rwanda gufasha ndetse no gutera inkunga umutwe wa M23 ariko u Rwanda n'uyu mutwe ntibahwemye kubihakana. Kuri ubu muri Congo hamaze igihe gito hari agahenge mu mirwano ihanganyemo ingabo za leta n'umutwe wa leta n'ingabo za leta ya Congo na M23. Ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe impunzi ritangaza ko kugeza ubu abagera ku 13,335 bamaze kuva mu byabo kubera imirwano. Aba rero bava mu bice bya Sake hafi y'umujyi wa Goma muri Kivu ya ruguru n'agace kakunze kandi kubera imirwano ikaze hagati y'uyu mutwe wa M23 n'ingabo za leta zifatanyije na za SEDEC FDLR abacancu b'abazungu ndetse n'ingabo z'u Burundi. Imirwano rero ikomeza kubera muri iki gihugu gituranye gire mu rengerazuba bw'u Rwanda mu burasirazuba by'umwihariko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Urukiko rwakatiye abapolisi bakekwaho uruhare mu rupfu rwapfiriye muri Transit Center Huye abantu bagera kuri batanu bajuriye icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Busasamana rwari rwategetse ko bafungwa by'agateganyo baziraga kugira uruhare mu rupfu rw'umufungwa bikekwa ko yakubitiwe muri Transit Center akagene akaza kunegekara ikaza kurangira rero apfuye. Bose uko ari batanu bari baje kumva umwanzuro w'ubujurire bwabo mu rukiko rwisumbuye rwa Huye bambaye imyambaro isanzwe iranga abagororwa mu Rwanda maze icyemezo cy'urukiko gisomerwa mu ruhame. Icyemezo bafatiwe kigira kiti urukiko rwemeje ko hari impamvu zikomeye zituma
Nahimana Saleh umupolisi ufite ipeti rito mu gipolisi Bisenge Yusufu n'undi mupolisi kazi ufite ipeti rito muri polisi wa Morodative ko buri wese akiyeko icyacyo gukubita no gukomeretsa ku bushake Urukiko rwemeje ko hari impamvu zikomeze zituma Inspector of Police Estache Ndayambaje akiyekwaho ibyaha byo kuzimanganya imenyetso no kutamenyekanisha icyaha cy'ubugome cyangwa se icyaha gikomeye. Urukiko rwemeje kandi ko nta mpamvu zituma Inspector of Police IP Ndayambaje Estache akiyekwaho icyaha cyo guha umuntu ikintu gishobora kwica cyangwa se gushegesha ubuzima. Urukiko kandi rwemeje ko nta mpamvu zikomeye zituma Umulisa Gloriose akiyekwaho ibyaha byo gukubita cyangwa se gukomeretsa ku bushake n'icyaha cyo kuzimanganya ibimenyetso. Urukiko rwatetse ko icyemezo cy'urukiko rwa Busasamana gihinduka muri kuri Inspector of Police ndetse na Umulisa Gloriose. Urukiko rwatetse ko Umulisa Gloriose afungurwa by'agateganyo. Urukiko kandi rwategetse ko Inspector of Police Station Ndayambaje nawe afungurwa by'agateganyo akajya yitaba umushinjacyaha ushinzwe kwiga dosiye ye ku wa mbere buri cyumweru. Icyemezo cy'urukiko cyasoje kigira kiti urukiko rutegetse ko Nahimana Saleh umupolisi ufite ipeti rito mu gipolisi Tuyisenge Yusufu n'umupolisi kazi ufite ipeti rito muri polisi wa Mahoro Dative bakomeza gufungwa by'agateganyo nk'uko byemejwe n'urukiko rw'ibanze rwa Busasamana. Makuru avuga ko aba bose ngo bakomeje gufungwa by'agateganyo aribo rero Nahimana Saleh yari umusiviri ariko akaba ngo konseye wa transit center akaba yari umufungwa umupolisi ufite ipeti rito mu gipolisi Tuyisenge Yusufu n'undi mupolisi kazi ufite ipeti rito muri polisi y'u Rwanda wa Mahoro Dative barindaga transit center nawe Inspector of Police Estache Ndayambaje yari komanda wa station ya polisi ya Nyazo na Umulisa Gloriose yari umusiviri ariko uyoboye iriya transit center ya Nyazo bombi bakaba barekuwe. Kimwe bitangazamakuru bikore imbere mu Rwanda Umuseke wamenye makuru ko mu kwezi k'Ugushyingo umwaka ushize wa 2023 aribwo bose batawe muri yombi bakekwa kugira uruhare mu rupfu rw'umufungwa witwa Habakubaho Venant wavukaga mu murenge wa Cyabakamyi mu karere ka Nyanza wari wajyanywe muri transit center kuko ngo yari mu idini ritemera ibikorwa bya leta. Bikekwa ko yakubitiwe muri transit center ajyanywe ageza kwa muganga yapfuye. Ribu yahise rero itangira iperereza inahita ita muri yombi bari abapolisi babiri banagifunze kugeza ubu aribo rero Tuyisenge Yusuf na wa Mahoro Dative n'undi mudaso witwa Nirora Claude bose bafatanyaga kurinda iriya transit center ya Nyazo. Ukeye bwaho kandi Ribu yaje guta muri yombi ba komanda no kuvuga Inspector of Police Station Ndayambaje baburaga station ya polisi ya Nyazo ndetse na Umulisa Gloriose wayoboraga iriya transit center n'abandi bantu bari bafunzwe muri transit center ku buryo rero ngo ari dosiye yagiyemo abantu 12 bose bagezwa imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Busasamana baburana ifungwa n'ifungwa ry'agateganyo. Bane muri bo bafungwaga bari kurwa bakurikiranwa badafunzwe naho abandi munani bose bakatirwa gukurikiranwa bafunzwe iminsi 33 y'agateganyo. Batatu barimo Dasso Claude nibajurira kiriya cyemezo cyakora abandi batanu barajuriye. Urukiko rwanategetse ko Inspector of Police Station Ndayambaje na Umulisa Gloriose bo barekurwa by'agateganyo naho abandi bazakomeza gufungwa by'agateganyo bategereze rero kuzaburana mu mizi bambaye imyambaro isanzwe iranga abagororwa mu Rwanda. Igororero rya Huye mu ntara y'Amajyepfo.